oya muri restaurant buriya iyo urusenda rukuriye ugira ngo nirwo ruri buhende kuri facture. Kenisi rero buriya agiye mugereranya Kenisi mugereranya nk'urusenda muri shampiyona. Arakenewe kugira ngo uri mukurya wese yumve ko hari icyabaye. Ariko singiye kubeshya Gasogiyo buriya narababwiye ngo shampiyona niba Rayon Sport ari etage cyo fikaba etage APR ikaba etage Gasogi ni annex. Yes, ndacyako ukomeje kugira ibihe byiza cyane, ukomeje kumererwa neza cyane. Ndagushimira by'umwihariko wowe tudahwema kubana isaha yari yose ukabasha gufata ibiganiro byacu ukabisangiza inshuti zawe zose aho ziva zikagera. Uri w'agaciro kuri twebwe, komeza ugubwe neza cyane. Hanyuma utarakora subscribe nawe ushaka wayikanda kugira ngo ujye uba mbere mu kubona amakuru ku gihe kandi ubashe kuba yasangiza inshuti zawe zose aho ziva zikagera. Ndagushimira rero. Hanyuma murabizi yuko hari match ikomeye igomba kuzaba muri iyi weekend. Ni derby izwi hano mu Rwanda. Ikipe niyo yaba ihumirije, ikipe niyo yaba iburamwe abakinyi, ikipe niyo yaba imeze gute, ariko niyo nka umuntu wese abavati ni Rayon Sport na APR, ni Rayon Sport na APR. Hanyuma rero iyi match yatanye kuvugaho ibintu byinshi cyane, udusha udukoryo, ariko murabizi yuko ikipe ya Rayon Sport hano mu Rwanda niyo kipe ya mbere hano mu Rwanda yagiye ikora udushya twinshi cyane tugiye dutandukanye, kandi ukajya kureba ukabona utwo dushya twayo hari icyo dutanze, utundi ukabona nta kintu dutanze. Murabyibuka yuko ikipe yigeze kugira gutya ikazana abanya-Brazil barimo ba Silva do Silva, bikarangira ishyira mu ry'umupira w'amaguru mu Rwanda bivuze ati abakinnyi ntago bari bukine ku munota wa nyuma, bikageraho abafana bajya kuri Ferwafa bakabashyiraho igitutu, bikarangira abakinnyi babashe kuba bajya gute, babashe kuba bakina kuri derby. Rero ikipe ya Rayon Sport yongeye gukora utundi dushya nyuma yo kwandikira ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, ikandikira na Minisport isaba yuko babaha stade Amahoro kugira ngo abe aribwo bazakirira ikipe ya APR Football Club. Minisport yaje kuba ibashwishwiriza federation nayo irabati ibyo ministeri tabahereye uburenganzira nta mpamvu yuko twege twaza kuba tubibaha. Ibi byatumye rero abantu bibaza ati ese iyi stade Nyamirambo abafana bazayikwirwamo? Ibibazo byinshi byagiye bizamuka bifite imbaraga, abantu bavuga ati ntabwo byumvikana uburyo batakaba bashira match ku Mahoro, Rayon Sport ikaba yakwibonana ku gafaranga ikikiza ikibazo cy'ubukene ifite. Ariko Rayon Sport muri twa dushya twayo isanzwe ikora ikwira gutya nyine, igaca hirya hino igakora imibare, ikareba ukuntu ibintu bimeze, yaje kwemererwa abafana 4,000. Mu kwemererwa abafana 4,000 baje kuvuga ati 4,000 ni abafana bakeya cyane, ese abafana twababyazamo umusaruro gute? Baza kureba babona yuko ibyitike y'2,000 bari basanzwe bamenyere, kuko bare bose baramenyere ko bagomba kugura tike y'2,000, kuko ni Rayon Sport yonyine hano mu Rwanda yatangije iyi gahunda yo kwishyuza amafaranga 2,000 ahasigaye hose. 20,000 ni Rayon Sport yabizanye, 30,000 ni Rayon Sport yabizanye, cyari ku mikino y'amakipe yo mu mahanga yabaga yaje gukina n'ikipe ya Rayon Sport. Iyi Rayon Sport rero yongeye kuzana kandi gashyira bati tugomba kubona amafaranga byibuze ayingayinga amafaranga twari kuzabona n'ubundi se, cyangwa twagomba kuba twabona dukina n'ikipe nka APR muri derby, kuko akenshi ujya ugasanga Rayon Sport yakinye na APR, Rayon Sport yakiri ishobora kubona nka miliyoni zirenga nka 20, miliyoni 30, miliyoni 40, ibintu nk'ibyo, ariko match yabereye ku Mahoro. Rayon Sport iza gufata umwanzuro bati reka dushyire tike ya nyuma ku mafaranga 5,000. Bivuze iki rero? Bivuze yuko ahasigaye hose tike izabigura amafaranga 5,000. Ushobora kwibaza ati ese aka gashya noneho kagiye kwinjiriza iki ikipe ya Rayon Sport, kuko Rayon Sport ishobora kuza kuhakura amafaranga menshi. Abafana ikipe APR benshi barakeneye kureba match, abari bakeneye kureba ino mukino, abayovu barashaka gutera imbaraga zose zishoboka ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ize kubasha kugira gute, ize kubasha kuba yabakubitira ikipe ya APR, hanyuma bahite ko bajya ku mwanya wa mbere. Turaza kugaruka ku kijyanye n'umuyobozi n'abafana b'ikipe ya Kiyovu Sport bemeye yuko bashaka kuza kuba batanga akantu ku ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ibatsinde ikipe ya APR. Byanagaragaye yuko ikipe yabaye motive, turibuze kubigarukaho n'amafaranga ngo abafana bari gukomeza bakusanya kugira ngo baze kuba bahereza abakinyi babatsinde ikipe nka APR. Turaza kubigarukaho. Hanyuma ushaka kwibaza uti biraza kurangira gute? Nuko mu matike yose 2,000 ikipe ya Rayon Sport ishaka kuza kubigurisha
naramuka agurishijwe yose Rayon Sport izakusanya miliyoni 28 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo hagiyemo nk'imisoro n'ibiki byose kwishyura stade n'ibiki, Rayon Sport ntiyabura nka miliyoni 20 izaba isigaje. Bisa nkaho bitandukanye n'uburyo bakabaye bakira umukino kuri stade Amahoro. Aya matike rero ameze gute? Nkuko mubibona, iyi kipe Rayon Sport yavuze ko VIP hahandi hari abaherwe se cyangwa abafana bakomeye b'ikipe ya Rayon Sport bazishyuza ibihumbi 20, bakaba bahateganyije amatike 200. Hanyuma impande iruhande gato cyane rwa VIP, ubwo no kuvuga ngo ahambere ni VVIP, urundi ruhande ni VIP, ni ibihumbi 10 kwinjira aho ngaho, bakaba bahateganyije amatike 1000 yose. Hanyuma ahandi hasigaye nkuko nababwiye ni amatike ibihumbi 2800 by'amafaranga, ibihumbi 5 ku itike bivuze iki rero? Ku matike 200 ya VVIP ukubye na ibihumbi 20 urabona miliyoni 4. Hanyuma amatike igihumbi ku bihumbi 10 ubwo bivuze yuko azaba ari miliyoni 10. Hanyuma amatike 2800 yahasigaye hose ku mafaranga 5000 bivuze yuko azabona miliyoni 14 zose, bikarangira ikipe ya Rayon Sport ikusanyije amafaranga ngana na miliyoni 28 abafana nibaramuka baje kuba batanga ako gafaranga. Kuko abantu benshi batanye kugenda babukinga amatike bati ibihumbi 5 n'ubundi kuri Rayon Sport, ibihumbi 5 kuri derby nkiriya ushobora no gutinda ukaza kuba ubura etike. Benshi batanye kugenda bazigura, hari n'abagiye bazibukinga yewe bakazigura kugira ngo bazibike, none bazabasha kuba bazigurisha ku buryo ku munsi wa match ushobora kuzabona umuntu waguze amatike yiwe nk'amatike 20 ku bihumbi 5 ashaka kuzayigurisha iyo tike nk'ibihumbi 10 kandi yarayiguze amafaranga ibihumbi 5 n'icyo amenye. Bivuze iki rero? Akagashya n'akandi ikipe ya Rayon Sport izanye ko kuzayifasha kuba yakemura ibibazo bijyanye n'imishahara y'abakinnyi. Hanyuma icyo amenye nuko umutozo w'ikipe ya Rayon Sport we yavuze ati rwose ngewe ntago ndi umureyo, ntago ndi umufana w'ikipe ya Rayon Sport, ndi umutoza, nicyo cyanzanye, ngomba kuba nafasha ikipe ya Rayon Sport igatwara amanota. Ariko nanone umukino tuzadukiramo n'ikipe ya APR ngomba kufata nk'indi mikino yose, uko dutegura Bugesera, uko dutegura Marine, uko dutegura ikipe yose hano mu Rwanda, nako tugomba gutegura ikipe ya APR Football Club. Arangije avuga ati ngewe ndi umunyapolitike, ntago ndi umunyarwanda, cyo mugomba kumenya nuko ngewe naje nje gukorera amafaranga, kandi amafaranga ngomba kuyakorera n'imbaraga zose zishoboka kugira ngo bashe kuba nayageraho. Mu gihe atiriwe kuri uyu mukino yavuze yuko yikomye itangazamakuru cyane, avuga ati itangazamakuru hari igihe ritangira kugenda rivuga ibintu bikamburiye abakinnyi, mukavuga ngo umukinnyi yakinye nabi. Ibyo byose nibyo Adil Mohamed we wa APR yarangije kuba avuga. Hanyuma icyo amenya ni iki rero, nuko iyi kipe ya Rayon Sport amakuru dufite nuko abafana mu fan clubs menshi agiye atandukanye hano mu Rwanda yatangiye kugenda yegeranya amafaranga kuri za groupe za WhatsApp, bagenda bahurira bavuga ati reka tumotive ikipe yacu ibashe kuba yaduhagarikira ikipe ya APR Football Club, niyo tutatwara igikombe ariko tugatsinda ikipe ya APR Football Club. Ama fan club menshi ntibatungure ku minsi ya nyuma se cyangwa ku wa gatandatu ubwo umukino uzabuba, muzabona bazamura amafaranga bahereza abakunzi abakinyi b'ikipe ya Rayon Sport niramuka ibonye intsinzi. Ubwo perezida w'ikipe nawe akavuga ati ibintu byinshi biraza kuba bikorwa nituramuka tugize gutya tugatsinda ikipe ya APR. No ku rundi ruhande ikipe ya Rayon Sport yaza kuba yigiraho imbere ho gatoya, no gasigara icungana n'amakipe azahura n'ikipe ya APR kugira ngo bashe kuba yayihagarika ikipe ya Rayon Sport bashe kuba yakomeza ku muvuduko ugushakisha igikombe, kuko APR nayo izisobanura n'ikipe ya Kiyovu Sport. Tunahitira ku ikipe ya Kiyovu Sport kuko Kiyovu abayovu bose niyo nka bava ati tugomba gushika ikipe ya Rayon Sport kugira ngo idukorere deal igomba kwikora gutere, igomba kwikora ibanzi gatsinda ikipe ya APR Football Club, hanyuma Kiyovu ikazajya guhura ikipe ya APR Football Club yaramaze kuba yayisiga mu bijyanye n'ibijyanye n'amanota ndetse n'ibitego n'ibindi byinshi byo bitandukanye, kuko ikipe ya APR kugeza ino saha irusha ikipe ya Kiyovu Sport amanota 2. Ba Minani Emed n'abandi benshi
abafana ikipe ya Kiyovu Sport bavuga ati twebwe igishoboka cyose turaza kugikora, ariko ikipe ya Rayon Sport nubwo duhora turi abakeba ize dukora aferi dutsindire ikipe ya APR Football Club. Ese biraza kuranya gute? Ni abafana ikipe ya Rayon Sport bari gukusanya amafaranga kugira ngo bazahe abakinyi babo, niba namuka bitwaye neza. Abafana ikipe ya Kiyovu Sport nabo bakavuga ati natwe turabaha akantu kugira ngo mudukubitire icyo gikona kugira ngo twitware igikombe. Ese ninde hagati y'amakipe yombi uri kwigiza nkana uzabasha kuba yatsindwa? Ninde uzatwara igikombe? Reka tubitege amaso, reka tubitege iminsi, nicyo dushobora kuba twamenya. Hanyuma ikintu wamenye nuko uwo bita Andre Esomba Onana yatangiye imyitozo yoroheje ku buryo ashaka kuzaba akina uwo mukino biramutse bikunze, umutoza aramutse amuhaye umwanya, nicyo wamenya. Ubwo utwo dushe twose ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda izana, yaba ibyo kuzana umukinnyi adafite ibyangombwa bikarangira abafana bagiye kuri federation bakabashyiraho pressing umukinnyi agakina bikarangira no umukinnyi atinitwara neza, byaba ibi bizanye no kwishyura amafaranga 2,000 winjira muri stade nero yabizanye, no bazanye n'aka gashya k'ibihumbi 5. Ese andi makipe azabikopera nayo abikomeze? Biragoye. Impamvu bigoye ni ihe? Nuko abafite abafana bake, mu gihe Rayon Sport yo bafana 10 bashobora kutaza, abandi 20 akaba aribo baza bitewe n'ahantu henshi hagiye hatandukanye ifite abakunzi, ifite abafana. Nicyo dushaka twavuga ngayo nguko aya derby igomba kuzahuza ikipe ya APR Football Club ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. Ninde uzabona amanota 3? Komeza ugirire byiza, anakomeza kubona ibiganiro tukugezaho, usangiza inshuti zawe zose aho ziva zikagera. Mukomeze mugubwe neza cyane.